Ukuvuga ngo njyewe n'amaso yanjye, njyewe n'amaso yanjye, mu kwa gatandatu, urumva? Yego. Yigeze kuza saga y'iriya videwo, urumva? Noneho saga iraza, imara igihe bavuga ngo videwo ya Yampano, ngo videwo ngo wayibonye? Waba uri kumwe n'abantu, umuntu akakubaza ngo videwo ya Yampano wayibonye? Urumva? Yego. Hari abantu njyewe Mvuga, uretse hari videwo za Yampano zafashwe mu bihe bibiri bitandukanye. Ni iriya njye ndi kuvuga. Ntabwo ari iriya, ntabwo ari videwo Yampano yavuzeho kwa Irene, ntabwo ari iriya. Papi, njye mfite screenshot y'iriya, niyo nabonye n'amaso yanjye, ni iriya. Reka ubyumve. Sinzi impamvu ushaka Reka kunyumvisha. ubanze ubyumve, Ndahiro, uretse Urumva? ubanze ubyumve, reka wumve. Noneho njyewe nkajya mbaza ngo videwo ya Yampano mwayibonye? Ubwo abantu batinyaga kuyerekana kubera ko hari interview Yampano yakoze kwa Irene ivuga ngo yamaze gutanga ikirego, kandi umuntu ufite iyo videwo ayashatse yayisiba. Noneho njyewe hari abantu ubundi nzi batajya babura amavidewo. Yego, nanjye ndabazi. Twicaye, Ke John araza aravuga ngo muze mbatemo, turagenda. Ejo niwe wa mbere. Turagenda turareba, aribwo Ke John twamubwiraga ngo ushobora kuba ari wowe Odette ukoresha indi nimero. Urumva, tubimuserereza. Noneho ndamubwira ati: "Ke John, nk'iyi videwo nk'ubu ngubu ibaramutse igucitse ikajya hanze byagenda gute?" Ah, ngo ndabisibya, ngo ndabisibya, ahita avuga ngo arabisibye. Urumva, aho twari turi kwa Kibonke, hari Pazo ndi kumwe Video na Ke mwayirebye Pazo uvuga ni uyu nguyu ufunganywe na Ke John? Ufunze. Yari ahari. Yakweretse, niba numvishe neza, yakweretse video. Iyo video ni iyi video twabonye yasakaye ejo bundi? Ni iyi ngiyi. Yayikweretse? Telefone ya Ke John cyangwa ya Pazo? Telefone. Ni muri telefone ya Ke John, ariko Ke John nawe afite undi wayimuhaye. Uwayimuhaye ninde? Uwari wayimuhaye Ninde wari wayimuhaye? Uwayimuhaye we ntabwo muzi, ariko baba neza ubwo abo bantu bari kumwe kandi bakaba bafashwe byavuye. Yego, komeza. Nari bireba uburyo ukuntu ibintu bisakara. Ese Njuga yayiberekaga nko gutangara cyangwa se nko kuvuga ati? Ntabwo yari ipostinze, yarayitunze. Oh, yarayitunze. Yarayitunze muri telefone. Telefone y'ubwo ngubwo. Ukagira gutya telefone ukareba videwo. Yaberetse video. Noneho ugatangara, ugashyiraho akumiro ku muntu, ukavuga ati: "Rega ibintu mbonye." Ariko ntayisharinge. Ubwo Pazo yari hirya, nta kintu ari kuvuga, ndi kubyumva, ndi kubyumva. Bose bari bahari. Ariko abantu bose bari bari aho ngaho, urumva, nta muntu utaramubwiye ngo nabisibe, ariko akavuga yuko nawe ubwe ashobora kugira iki, kuzabisiba, ariko hari ukuntu byagenze. Ako kantu mukitseho. Yego, aribyo Yampano yavuze, reka nkunganire, aribyo Yampano yavuze mu kiganiro ngo barananije, ngo banca ibiceri, ngo ndabihorera. Aribyo uri kuvuga ngo nshobora kuzayisiba ari uko byagenze. Godfather, Oui. niba ushaka kumenya amateka y'iyi videwo, uze gukurikirana ikiganiro cya Irene cy'icyo gihe. Cy'icyo Uraza kumenya ngo bamuciye iki, bamusabaga iki. Wowe nucyumva neza urasesengura ukuremo ibintu byose ushaka, kandi ari nabyo biri kuba uyu munsi. So rero.